Iyo famille mwayitweretse turayijyamo. Sinzi impamvu muba mugica ku ruhande. Hisha famille yawe. Jihad. Protecting ni iki? Jihad, Jihad, mva nkubwiye, no umva. Ni iki? Ubu Ni iki? ninde tujyana ikibazo njye nawe? Buretse, ninde tujyana ikibazo njye nawe? Junior azaba yaragize uruhare muri icyo kibazo twagiranye. Yego, nzakwanika mvuge ni No. Sankara w'urutwe rubi uvukana na Junior Kiti. Ah, Ariko aho abandi ngaho. bavukana sinzabavuga. Ceceka aho ngaho, sinzabavuga kubera yuko aribo Ibyo bintu ugiye aribo ntabazi. kubigira famille, Jiha. Oya, buretse Oya, gato. umva nkubwire. Izi famille zanyu namwe mujye muzubaha. Garagara wenyine, ureke kuza kutwereka famille zawe, kuko iyo tugiye kukujora turabazana nabo tukabambika amasafuriya. Tujye tubwizanya ukuri. Famille yawe Uretse yishyire ku Jihad. ruhande, wowe uze wenyine muri social media. None hari ubwo navuga ko uvukana na Rocky, navuga ko uvukana na Junior kuko ari we nzi muvukana, ariko abandi muvukana, kuko narababona muri social media, sinabavuga. Wibwira yuko ntaba mbazi? Mujye mureka Urabazi, kuzana urabizi. famille zanyu nanone muri social media. Ujye uzana amasede n'amafurashe na filimi zasohotse, famille zawe uzishyire ku ruhande. Ariko mu gihe hari abantu wazanyemo, nawe tuzabavuga. None se kugira ngo ujye kubabaza umuntu uhera he? Umuhera ku byo yakweretse, nuko mutajya munabyumva neza. Ako kantu. None se uyu mukobwa wavuze ngo ufite iminwa myiza yitwa nde? Inde? Ibaze igihe ubyivugiye. Mushake mumenyane, mumenyane. None ariko se nababwiye ko Sankara nawe atoroshye muri iyi mihanda? Ubwo umuntu mwicaranye Agiye ari kumushaka, Jiha. Aramushaka nyine. Kandi Sankara rero buriya yava hano kuri live ahita anamwandikira bahura, ntago ashobora gukora. Mwebwe murakinisha Sankara. Ave Jian, ikibazo uvuga ibintu waranze ukivuguruza, ngo umuntu nakwaka iminwa ajya ukora iki? None se simvuze nyine kuri mu mushaka ukayimuha? Umva ukuntu yitwa uwo mukobwa, yitwa Lolipopo, Lolipopo. None se we sibyo urimo? Ariko sha, umva, cyo kora mureke mbabwire abantu uzi ikibazo kiri muri iyi mihanda? Ntibabwize ukuri. Abantu baje muri social media batazi ibyo bajemo, bagira ngo baje kwenjoyinga cyangwa baje gutwika n'ibiki byose. Iyo uje No, muri iyi ahubwo hari mihanda abantu baje ngo baje kuyora ngo amafaranga hano, batazi n'ibyo baje. Cyangwa ngo baje kuyiruhukiramo, ukabona kuri social media abantu birirwa Hano barira. bazahararira Urarira ahubwo. uraririra nde? Muransetse. Njye ntakagira umuntu uza kundepimira njyewe. Ntimujya mubona. Urabona nk'umuntu bitaga Yusi yagusabiye ngo muzamure, ngo Jehada akimara kukubona yahise yigendera. Yashakaga kwatsa umuriro. Buriya yagiye muri fake account, yagiye gutukana. Wasanga ari uri gutukana kandi ko Ikintu cyo nababwira, umuntu warakaza Jihad ni nk'uwarakaza Dumba. Reka nkubwire, reba umuntu uri hejuru yawe, ni umugore wa Sankara. Namukubajije. Wongere wasame. Njye narumva. No, Njye reka narumva, ni ukuri kw'Imana. Ubu ndi kureba nyita nkanareba Salomo w'inshuti yanjye. Sha Salomo ariko ni umwana mwiza. Ya, Ese Salomo ni umwana mwiza. Uracyakorera mu Giporoso ja? Eh, niho ndi kabisa pa. Njye rero ikintu nkukundira, uzi gushaka amafaranga, ni ukuri kw'Imana. Thank you Eh? kabisa. Maze ndore. Nawe se atashatse urumva yazabaho gute iriya Kigali? Yarashatse. Oya, kuba tumuzi ntabwo bisobanuye yuko Sankara agiye n'abandi bamubera. kutumanura, Sankara agiye kutumanura. Oya, ntabwo yatumanura. Sankara yarari guseka. Umva, Sankara ntabwo ari umwana mubi, ntabwo ari umwana mubi, ni ukuri kw'Imana. Saka, network yawe imeze nabi, uragera ku gafurizinga. Ya Sankara rero uri kujya igiye ugafurizinga. Ubwo yaguze twa Nicyo cya tuyinite network. twabiri. Oya, ni Canal Box. Ubwo uri kwa maraya ufite liquidi, ntabwo uri iwawe ndahazi. Ariko wa mugani ko hari irido ry'umweru nkaba mbona hari ubururu bite? None se jya ugiye kutubwira ko Biterwa nawe yagiye n'igice kujya cy'inzu, kuko inzu Menya yose ntabwo yimutse. None se jya ugiye kutubwira nawe ko yagiye kujya kukimura? Igiki? Umva kandi ibyo ndabivuze. Sinzi impamvu ndi kumva Jadafa ari indaya. Ariko Oya, oya, hagati aho mutapinge tubone oya, network chérie, zihagije. nta kazi Ako by the way, ntabwo gasinzira bari tujye gutapinga tubwizanya. Nibyo. Batapinge Ntabwo nari tubone gutapinga. network, niyo mpamvu. Ariko usanga ari abantu bari mu bishanga Waretse bakurikiranye hano, abantu 144 bagomba Abantu gutapinga, kuko 140 turimo turavugira hejuru. Ntabwo Asa umwana, abantu gutapinga 100 aribyo n'abandi bituma network. badatapinga sha. Twe twibereye hano hejuru, Namwe niba kabisa turimo hano hejuru, ibishanga pe. Niba turimo turatanga Oya, inkuru Umuvandimwe hano yaje hejuru, kumusura yada batamosho muri kwanga gutapinga, aheze kuri 700, mugeze basi ku 1000, muzamure mu magift. Ninde waje Mushyigikire umuvandimwe, nawe yadusuye wowe. Nagusuriye Honorayine, ariko sanka urasuzugura ugakaza. We wagiye gusura nde? Chérie we. Network iramugagaje nanone. Ya mene network ze sinzi ukuntu ziri kugenda. Saro, niba uri kubireba. Nabibonye, dore yagize. Mutayipinge aragaruka. Undebera ko Aha, 30. Uzi live nk'iyi muba mugomba kujya musoma comment z'abantu, you guys. Uzi umuntu uzi ahantu muri hano hakabaye Comment siyo mpamvu nakubwiye ntihagire umuntu baza kubuza kuboroka. Ubwo ubundi comment zidahari nta n'ikintu cyane uryoha. Kandi haba hagomba kubamo n'umuntu usoma comment, ngo hari uvuze uwo byumva bireba agasubiza. Ase ko nta muntu uri kwandika comment ngo atuke Jihadi koko? Njyewe nta kintu byaba bintwaye, wantuka se nkabirya, ariko ngiye Ubundi se murazi. umuntu baramutuka ngo aryama byiyorose, bajya bakomeza bajaza. Jamani. Mureke mbabwire, uzi umuntu ufata time y'akaza kugutuka ahantu uri, yego kuyaragiye tu ngo live pause. Ko tugiye kugenda no jean, ndahita nigira kwa Salomo, ndabizi arahita agafungura. Sanga network za nushaka kugura izindi. Bari bamuhamagaye buriya. Oya, mfunguye indi network. Dore hano hari umuntu witwaye Iriya yaravuze ngo arashaka igituba. Bakiguhe chérie, bakiguhe. Ariko se saka ko mvuga ko soma comment y'uwanditse ugahita No, wifata no, ku no, no, munwa? no, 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 no. Chérie wanjye urizi ayi none se, ariko reka mbe. Ubwo niwe dushinze kuzajya udusomera comment. Ya, tugomba gusoma comment. Aho ntazisome. Hari irindi. Jiha, Aho ntazisome. Jiha, Jiha. Dukorera akazi nk'umuntu ukora ku isi, uzajya utubwira inkuru, nurangiza wongere unusome na comment nk'ukuntu mujya mudusomera amakuru. Ese ntuza yagiye? Endere. Inde? Lucas. Nasome. Lucas. Bari kumuha, nanze kuyivuga ariko. Oya, Lucas. Ase Lucas wanamunganira, ongera usharengere Lucas yongere agaruke. Aza musharinga. Ya, sharinge Lucas yongere agaruke hano. Salomo. Ndimo Ngo none se namushaka. Buretse gato, ngo none se Jihadi ngo waba umubaza iki gutingana yarabigize akazi? Chérie, ntabwo ariko kazi kanjye, I'm sorry, mfite akazi, ako siko kazi kanjye. Ariko niyo Ariko kaba ari wowe niba akazi ari gukora birakureba ngo. Urwaye iki? Ariko niyo kaba ari akazi kawe kapfa. Oya, ntabwo ariko kazi kanjye, namusubije, ariko nimba we ariko kazi ke namubwira iki? We umva, umva. Sinzi niba abantu b'iki gihe bagira ishyaka. Sanka, umeze neza? Ah, mama we kosa. Meze Sankara bon. azabakwirwa koko. Agasonga bugari kawe Jiha wakabonye iruhande rwawe. Karahahagaze. Nta rero. Ngo harya ukora iki? Ndavuga kubera ko waje kundeba, Inkotanyi habu, thank you. Mvugira amena, haleluya. Jihadi nawe arakunda. Jihadi wamabyawe. Sankara, ntabwo nasoma SMS, never, ntabwo nasoma comment. Ngo Sankara mwemera kubi. Okay, jewe mujye mumbwira nzibasomere. Ntari bite, urazihawe ariko. Ariko Jiha, mu gihe uri kudusomera bino bintu, ugomba wemera no kutubaza ibibazo, tukazajya tugusubiza natwe. Njyewe Ntabwo ubwo Jihadi ndakubaza yasoma ibibazo comment ndajya kukwikoreza umutwaro udashoboye kwikorera. Nagize ibibazo byanjye nkabyimenyera, ndaza kubikwikoreza nkana ngo nkubaze ibibazo. Ntabwo ari njye uri ndimo ndavuga abaturage turi hano. Abaturage bari aha nabo ubwabo barananiwe. Njye kubikoreza ibibazo byanjye, mbabarira, ndaza ako ngiye muransetse. No se jya, reka nkubaze, ndi umuturage cyangwa ndi agaturage? Ibyo ni wowe ubizi. Ni agaturage kuko ntafatika. Oya. Oya, nahitemo uwo Oya. ashaka. Buretse. Ye, ibintu ni Buretse bibiri. gato. Hari Buretse agaturage gato. hakaba n'umuturage. Buretse gato, hari abantu bajya bakora live, mureke tujye tunahugurana ngo guys, ngo mumbaze ibibazo. Wowe uraza kunyikoreza ibibazo byawe nkande? Kandi natwe ubwo nose niba uje kuri live, ubwo tuba tuguprofise kugira ngo natwe tuzajye nose urumva uri butuganirize. Buretse gato, nje kuri live, nje nk'ubu ngubu naje hano kuri live, simvuze korora inkoko n'ingurube, ndaje dutanga show y'ibyo turimo, si Inkoko ibyo n'ingurube, hari akagurube, hari agakoko. Ngaho Tubwire muri nyumvira. ibyo bintu byose. Ngaho nyumvira, biterwa niba ushaka. Ni ukuvuga ngo ntimukikoreze ibibazo byanyu abantu mw'abantu mwe. Umuntu mureke azavuge, mwebwe mutege amatwi, muvuge namwe uko mubyumva, mugende, kuko uyu muntu wanditse aramutse akoze live nawe nibyo yavuga, ariko kubera yuko yaramutse akoze live nta bantu yaba afite, niwe wenyine n'undi umwe w'umushuti we bari kuganira aho ngaho ntabo. So, ariko impamvu abantu baba bari None se hano reka nkubaze, none se reka nkubwire, ibintu biri butubwire byose turaseka gusa, kandi ubwo urimo uradusetsa. Sibyo. Ubwo muri None make se nyine wadufashe. sibyo byanzanye hano? None ibyo bibazo byanyu muza kunyikoreza, mwaretse nkababwira nanjye ibyanjye byo Ntabwo tugomba gusetsa. kubaza. None se reka nkubaze, nk'ubu ngubu ufite mu kanya ugiye kujya mu kazi kawe, sibyo? Akahe kazi ngiye kujyamo nzongera gukoresha? Ku isibo. Nzakora ejo. Nyine uzakoresha, okay, ejo uzakora. Yego, kandi mfite content nzajyana ku isibo, siyo ndi kuvuga hano. Ntabwo ariyo uri kuvuga natwe. Noneho muri content dufite hano turimo turakubaza ati hano hari agaturage, hari abaturage. None uraza kunyikoreza ibibazo byawe nkande waje Nanjye ukabivuga mbonye. uko ubyumva, kuko nanjye si ureba, nanjye baraje hano nkabivuga uko mbyumva, ni ukuri. None se Nk'ubu.